Amakuru ajya kubona abatari bombi baguma batanga sipoti kubwa budasanzwe. Ubwo bwoba uri guterwa n'iki? Uri guterwa n'imirwano yazindutse iba muri teritwari ya Nyiragongo by'umwihariko mu gace ka Kibumba. Iyo mirwano yabaye mu buhe buryo ni bande bayigize mu ruhare? Iyo mirwano yagezwemo uruhare n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bafatanyije n'abazarendo ndetse n'abacanshi b'abazungu n'abaparezwa mu itsinda rya FPR yasize ikoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Yego, birumvikana ko ni biri kuba mu gihe leta ya Kinshasa yamaze kunoza umugambi. Kugeza ubu ngubu FRDC yaba yamaze kugera ku nsinzi, byifashe bite kugeza magingo aya? Kugeza kuri ubu ngubu FRDC n'ubundi ntabwo yageze ku nsinzi, kuko bahagaze ibitugu bikomeye cyane ku mutwe w'inyeshyamba mu Ventura, n'ubundi ibarasaho bidasanzwe ivuga yuko izarwanirira abaturage ku ikabarinda kinyamwuga, dore ko bikomeje kunarigaragara ko aho ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zakomeje kwenda zifata ko abaturage n'ubundi bahura n'ibibazo bidasanzwe, dore ko hari bamwe bakomeza kugenda bicwa urubozo ndetse abandi bagatahurwa ibyabo. Yego, birumvikana ko kugeza ubu ngubu bikomeje kugaragara ko umwuka w'intambara ukomeje kugenda ututumba ndetse ugafata n'indi ntera. Kugeza ubu ngubu abaturage batuye mu mucyo wagoma ibyifuzo byabo n'ibiye muri ibi bidasanzwe? Abaturage bakomeje batuye mu mucyo wagoma muri rusange bakomeje kwifuza, bakomeje kugenda bifuza yuko leta y'Kinshasa yashyira hamwe ndetse ikaba yashyira ibiganiro ku meza, ikaba yahagarara no mu kinyeshyamba y'umuvensa, bityo imirwano ikaba yahagarara. Na n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zagabye ibitero ku nyeshyamba z'umutwe w'inyeshyamba mu Ventura, si uko gusa byagenze ahubwo byarangiye basa naho banganye n'umutwe w'inyeshyamba mu Ventura bikarangira batsinzwe, basa naho bahuka abaturage n'ubundi nabo bagenzi babarasa. Bavuga ko leta y'Kongo Kinshasa n'ubwo ikomeje kugenda yanga ibiganiro n'umutwe w'inyeshyamba mu Ventura, ko abaturage bo ubwabo ari bo barakomeza kugenda babigenderamo nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Yego, nshingiye kuri ubutumwa bwatanzwe na Majoro Wiringoma ku rubuga rwa X ubwo yatangazaga ko imirwano yazindutse, yagize ati ihuriro rya guverinoma rimaze gutangiza igitero muri iki gitondo cya kare i Kibumba, ariko igomba kwirwanaho no kurinda abaturage. Ubundi mu Ventura mu gihe cy'imirwano ni ubuhe buryo ikoresha irinda abaturage? Ko ikunda kubigarukaho cyane, kenshi hari bamwe bagira amatsiko. Ubundi irinda abaturage gute mu gihe cy'imirwano? Ubundi mu Ventura igihe cy'imirwano iyo kigeze, ikintu ikora yirinda ko ijya kurasanira ahantu yegereye abaturage, ahubwo ikajya mu ngengero zabo kugira ngo umwanzi akaba ariyo aza abasanga, bikarangira bibiri iyo ngiyo n'ubundi kakabarenga abaturage bari muri rusange. Yego, mu gihe FRDC yatatiriye ikagaba ibitero ahatuwe n'abaturage mu Ventura, byitwaramo gute? Mu Ventura ni ikintu gikora isa naho igenda ibasanga, none bagasumba bashyiramo hagati, none iyo bamaze kubashyiramo hagati nibwo birangira ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'abazalendo birukanse cyane cy'uno nta maguru, bikarangira wa muturage wasigaye inyuma n'ubundi basa naho bagiye bahura basa naho bahuriye mu nzira, bigasa naho bahita bamugirira nabi n'ubundi bari mu nzira birukanse. Yego, kugeza magingo aya biragaragara ko M23 irusha imbaraga FRDC. Kuki FRDC ndetse na leta ya Kinshasa bakomeje kwishora mu mirwano kandi nta bushobozi mu bigaragara bafite bwo gutsinda urugamba? Ikigaragara cyo ni uko bashaka kugira ngo batere umutwe w'inyeshyamba M23 ubwoba, ariko M23 ikigaragara yari cyayitera ubwoba kuko yahagurukanye imbaraga zidasanzwe, aho yakomeje kugenda itangariza amahanga ndetse na leta ya Kongo Kinshasa ko bagomba kurwanira uburenganzira bw'abaturage n'ubundi babarirwa muri Kivu y'Amajyaruguru bavuga Ikinyarwanda bo ngo koko batutsi nk'ibisanzwe. Yego, uruhare ruri kugirwamo n'abaturage muri ibiri kuba kugeza ubu ngubu ruhagaze rute? Niyihe nkunga wenda abaturage bari guha igisirikare cyabo kugira ngo kibashe gutsinda M23? Kuko ndabizi hari umubare utari muto w'abashyigikiye ko FARDC itsinda urugamba. Ndavuga nuvuga abaturage nuko ngo abaturage batuye muri Kivu y'Amajyaruguru, harimo abashyigikiye umutwe w'inyeshyamba M23, hari n'abashyigikiye leta ya Kongo Kinshasa, kuko abashyigikiye leta ya Kongo Kinshasa n'ubundi nabohereje abana babo mu mutwe witwa Wazalendo bihuje n'ingabo za leta ya Kongo Kinshasa, aho bikomeje kwenda bivugwa yuko bo ubwabo bashyigikiye yuko umutwe w'inyeshyamba M23 ababishyigikiye n'ubundi nababye abana bagiye muri Wazalendo batishimiye yuko umutwe w'inyeshyamba M23 wabaho,
ndetse bakomeje kugenda n'ubundi batora bamwe mu baturage bo ngo kugo batura. Yego, iyi mirwano yabaye kuri uyu wa kabiri ni mirwano ibaye nyuma yuko ku munsi wejo kuwa mbere ku itariki ya 23/2023 General Jacques Chiringoza Nduru yakaba ashinzwe ibikorwa by'ubutasi muri FARDC yageze mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru aho bimwe mu byamuzanye arimo gukosoramo mu makosa y'ibyakozwe na FARDC. Kugeza ubu ngubu uruzinduko rw'uyu musirikare ukomeye mu bijyanye n'ubutasi nta musaruro bwaburatanga nta musaruro uruzinduko ruratanga wenda mu bijyanye n'imyitwarire. Urebye nta musaruro byari byatanga, nta musaruro byari byatanga kuko iyo aba byarageze igice bitanga nuko aba wazarendo bamwe na bamwe baba batarageye batatanye kugenda basubiranamo, dore ko byakomeje kugenda bitangazwa ko hari n'abanyarwanda batanye kugenda babigenderamo by'umwihariko bajya gushabika muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu mujyi wa Goma. Babigenderamo mu buhe buryo? Amakuru ufite ni ayahe? Ndabigirandira amakuru ufite nuko hari bamwe bagiye baraswa mu muruko ku muruko gusubiramo ko kwa wazarendo bo ubwabo ku giti cyabo aho byakomeje kugenda bigaragara ko mu gusura kwabo harimo kurasana, dore ko hari n'abaturage n'ubundi bagiye babigenderamo by'umwihariko abashije kuba bamenyekana n'ubundi n'abanyarwanda. Yego, kugeza magingo aya turi ku gicamunsi, wenda ibyaba biri kuba ndetse n'ibyaba biri kuvugwa mu bice bitandukanye bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biragaragara ko nubundi ukuri guhara ruko nta koroherana guhari hagati ya M23 ndetse na FARDC, ariko hakaba haragiye hagaragara amakuru yuko bamwe mu wazarendo bamaze iminsi bacika intege mu gihe wazarendo yagende FARDC urugamba yarwifasha cyangwa nayo yahitimanika amaboko. Ikigaragara cyo nuko nayo yahitimanika amaboko, yahitimanika amaboko gusa ko ikinzire bo bagifite baracyategereje ibya zira brigade 15 n'ubundi zoherejwe muri Kivu y'Amajyaruguru kugira ngo barebe ko basha umutwe w'inyeshyamba M23. Gusa ko ariko hari amakuru n'ubundi yakomeje kugenda amenyekana kuko ari nk'aba special force n'ubundi umutwe w'inyeshyamba M23 yafashe bo ubwo bagiye basobanura yuko izo brigade ubwazo zatangiye kugenda zijya muri Kivu y'Amajyaruguru, aho bamwe batangiye kugenda bagira mu bice bigiye bitandukanye. Yego, birumvikana ko ni akazi gakomeye kagomba gukorwa kandi gategereje Kisekedi. Kugeza ubu ngubu abaturage kuri Kisekedi witegura kongera kwiyamamariza kuyobora iki gihugu, biramuha amahirwe ko imyitwarire ari kugaragaza muri iki kibazo ishobora gutuma mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru kuri intsinzi? Ni amahirwe bimuha kuko bikomeje kugenda bigaragara ko Perezida Twari Kisekedi Chilombo yakomeje kugenda agaragaza intege nke zo kuba yakumvikana n'umutwe w'inyeshyamba M23 kugira ngo n'ubundi amahoro agaruke muri Kivu y'Amajyaruguru, kuko bikomeje kugenda bivugwa yuko bo abaturage bakomeje kugenda bifuza ko we atakagumye no kuba yashyiramo kandidatire yiwe ko yakagombye kuba yakurwamo nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho n'abatari bake. Kawaye, reka dusoreze aha ngaha, gukomeza udukusanyirize n'andi makuru. Murakoze cyane.